Noneho aba bana ko ndabona ndama mbakuramwo bose, noneho jewe nigiremo. Ahubwo- Mbe umujije, mbe n'umujijwa. Hari agahungu k'amafuti menshi cyane kamenya amazi mu maso, ariko mana. Urumva uyoboye ko turi ku karubanda koko, abantu batakunyuzamo amaso, nzana turi kuri public. Kera poromosiyo ko ziramfata. Ihanganire. Arya ni poromosiyo. Babwira ariko impamvu nyine twasubukuye. Nige kubabwira ngo igituma twongeye gusubiramo, urabona ka gahungu kamenyeho amazi kamare kaja kurega ibukuru, ariko hari abantu mbaye mbona nubwo bataraza aha ngaha. Kera nje nyabahaye no. Nanjye hari abantu nabonye noneho nta bintu by'imikino. Kuko Udafite impano cyangwa udafite umushinga. Ayo, noneho bya bintu byo kuja kurega ibukuru. Ubwo utahise Ayo, iwawe. ayo, noneho uzaza ujana ikirego, uzakijane hehe? Nimba uzakijanira hehe simbizi, abategura iby'isi, noneho hapana bya bindi Ubushize byo muri narababaye. Afurika. Narababaye buriya. Nagize isoni, noneho mbura aho nkwigwa, kuko biriya ni agasuzuguro. Ni agasuzuguro. Ni agasuzuguro kamwe ka kandi kajejeta, ariko nta kibazo, ari agasuzuguro umuntu azagerageza akakihanganira. Kuba umujije niko kuba umwarimu. Ni kuwa rimwe. Kuwa gatandatu. Kuwa rimwe, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa Kuwa rimwe. kuwa kane, kuwa mbere. gatanu. Umushinga wanjye ni ukwigisha abantu uburinganire muri sosiyete. Uwo si umushinga, uzagenda uwujane muri MIGEPROF. Umushinga wanjye ni ukugabanya inda ziterwa abasore. Umushinga wanjye ni ukuzamura ubworozi bw'amagwesha. Jewe nakongera imbaraga mu kagoroba k'abasore. Uriya we namuhaye zero, ya yindi ifite na amatwi n'amabenga. Uriya n'ubushize yazanye agasumburutso k'agasuzuguro, ariko ni gito bacu. Uriya mwana ni gito gito cya.